mbese twabonye ko tutari mu gihugu gifite ubwigenge ucya kwange nabonye ubwigenge ntabwo ari gukora ibitemewe n'amategeko oya umuyobozi ndakwiye kuza ngahutaza umuturage ahubwo akwiye kumubungabunga akamwereka inzira y'ibyo akwiye gukora akamwereka n'ibyo yakoze kari bibi ni kenshi abaturage bo mu karere ka Rubavu bagiye basenyerwa inzu zabo bakavuga ko wahotewe n'ubuyobozi ariko bwo bukavuga ko barenze ku mategeko bakubaka badafite ibyangombwa bemerera kubaka mu gitondo cy'uyu munsi ubwo umuturage witwa Niyibizi utuye mu mudugudu wa Gisa akagari ka Gisa umurenge wa Rugerero mu karere ka Rubavu yaramaze gusenyerwa n'ubuyobozi bw'akagari bufatanyije n'ubw'umurenge Radio TV 10 yashatse kumenya impamvu abaturage bayibwira ko akenshi bagana inzego z'ibanze bakeneye kuyoborwa inzira banyuramo ngo bubake aho kubayobora zikabaka amafaranga zibizeza ko nibubaka nta kibazo bazagira nk'uko umugore w'uyu Niyibizi abivuga Gereye turavuga kuba dufite aka parisere kadushingemo akazu rango bita Sedon we twashatse. Ubwo rero twemerera ko tugomba kuyubaka. Nuko tuyubatse biciyeho nyuma araje birarenze bamagaye ku murenge baraje barayisenya. Twamuhaye ijana. Abaturage bo mu kagari ka Gisa bagaragaza ko ibibazo by'imyubakire bimaze kubarenga ndetse bakemeza ko bisa nk'aho badafite amikoro batemerewe kubaka nk'uko babivuga. None se uragira ngo iyi nzu ntabwo yapfa kubakwa ubuyobozi butabizi nubwo baje bakayihirika icyo ni icyambere icya kabiri ntago wamugeraho nyine dakantu witwaje wese wabugiye gupfuka mu batingiye kurunda runda kazu ndeye ko nava mu bupangayi dutange fanta niba ari abateka mutwe w'abayobozi baduhaye simbizi ko bimeze twabonye ko tutari mu gihugu gifite ubwigenge ucya kwange nabibonye ubwigenge ntabwo ari ugukora ibitemewe n'amategeko oya nuko uvuga ngo nimba yaramuhaye ijana ngo uko abikubwiye ijana ajya akagombye kujya kugira ute gufata icyangombwa nakubaka ku mutekano ng'abandi ubwo rero mutuvuganire natwe abakene bo hasi duhabwe ubushobozi bwo kugira ngo natwe tubone ibyangombwa twubake mu mutekano tudahuye n'ihohoterwa rimeze gutya natwe abakene badukorera ubuvugizi tuve mu bupangayi natwe badushakira inzira yo kugira ngo tubone natwe ibyangombwa utagiye ku kagari ngo ni mu manegeka ngo ndabwo hemerewe guturwa kandi ari mu rusisiro ikintu cyatunyagwa hasi umwana yari arimo muri ya munzu n'umugore we bafata umwana bamuteruza igiti bajugunya hanze n'umwana nibwo yahisagwa hasi agwa kutona tubonabaye kuriya muri icyambe na mbere dushaka nuko umuntu wacu akira nuko akira akaba muzima Theogene Ndikunkiko Sedo w'akagari ka Gisa ushinjwa n'uyu muturage ko yamwatse amafaranga 100,000 amwizeza kumufasha kubaka nta byangombwa ku murongo wa telefoni yabihakanye yivuye inyuma yemeza ko n'inzu ubwayo uyu mugabo yubaka gitana ahagaze ayo mafaranga ibyo ni ibinyoma ntari byabayeho none kubera iki mu bayobozi bose ari wowe yakwiyemo akavuga ko ngo yaguhaye amafaranga 100,000 ibyo ni ukumbeshyera nuko azi ko ari yana ari kura hehe unarebye n'ibyo yakoraga ntanagasanye nako gakiro ntikarimo umuntu urabura n'urugi ibyo ni amanyanga rwose ibyo ni ukubeshya ni uguharabika ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugerero Nzabahimana Evariste wavuga ko ikibazo cy'abayobozi bayobya abaturage nacyo yari azi ndetse ko hari amakuru mashya tumuhaye ariko ngo ubuyobozi bw'umurenge nacyo bwafashe uyu muryango uri mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe uvuga ko utazi aho uri bwerekeze nyuma yo gusenyerwa kuko inzira yo gufasha abatishoboye ingwizi uyu muntu yubaka ijoro nakubye ko itwikira ijoro niba wanageze aho hantu ni inzu yubakaga adakinze ntarayitahamo ntaragira ate bose wavuga ko yari amaze igihe abaheze umuturage twifashije atishoboye hari uburyo leta mu bushobozi bwayo bukeya buhari hari uburyo leta ikemura ibibazo by'abantu ariko ntabwo twakwemera ko abantu bakora ibyaha abantu bishandika mu myubakire y'akajagari rero tekereza umuntu arimo wubaka inzu mu mujyi kugeza dushoje gutegura iyi nkuru uyu muturage witwa Niyibizi w'imyaka 21 uri mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe yari akiri mu bitaro bya Gisenyi aho yihutishijwe nyuma yo kugwa igihumure mu gihe igikorwa cyo kumusenyera cyari kirimbanyije Emmanuel Ndahayo TV 10 mu karere ka Rubavu